بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على امور الدين والدنيا والاخره وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فان اصدق الحديث كلام الله عز وجل وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من النار اللهم علمنا علما وأصلح لنا إلهنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا بجاء الله سبحانه وتعالى أمرني المجيشة الله الله هو وإيمان محمد صلى الله عليه وسلم ونابي ونبى صحابه نابو وسبزاكم مزاقو لا cyangwa se umurongo intumwa y'imana muhammadi wa musallamu ariyo wasarama yadusigiye kuzageza ku munsi w'imperuka dusaba Allah aho taala ko natwe yadushyira kuba muri abo ngabo beza wa hamwe amenyo reiv yacu yagomba gutangira saa mbiri ariko ntabwo nabibashije kuba twaba twatangiye byatumye byasabye ko ntererwaho gatoya tukaba dutangiye saa tatu turaza kwiga kuri sora tuduha nk'uko twari twabitangaje mu gitondo kuri twita twanditseho yuko dufite isomo riza kuza gutambuka live kuri insitagaramu insha'a isomo twagomba kuganira ni isomo rijyanye na tafsiri ya koran sura tuduha cyangwa se waduha reyivi idasajya iyo sura akaba ariyo sura nayo irifuje yuko tuza kuza kuganiraho insha'a mu gihe cy'iminota mikeya mbere na mbere kwanza iyi sura ni imwe mu sura zigize koran cyangwa se mu bice bigize koran koran ikaba ifite amasura agera ku ijana na cumi n'ane no muri ayo masura agize Qur'an hari isura yitwa sura duha ikaba ime mu masura agize Qur'an izina ryaayo yitwa surat duha impamvu yitwa suratu duha eae giye oae mu kinyarwanda allah Subhanahu wa ta'ala ku kugiye cagasusuruko nkko muri orani nusoma Qur'an uzasanga Allah subhanahu wa ta'ala yagiye arahira ku bintu bitandukanye nkaho avuga ati washemsi ndahiye ku izuba wa leyili ndahiye ku ijoro wa rukamara ndahiye ku kwezi kugezwa wa ta'ala mu byo yarahiyeho muri korani harimo eee aboha cyangwa se igihe cy'agasusuruko wa ta'ala ye afite uburenganzira bwo kurahira ku cyo ashaka mu gihe twebwe nta burenganzira dufite bwo kurahira ku kindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala niyo mpamvu ba bantu usanga barahira bakavuga ati inka yanjye yamaye inka n'ibindi bitandukanye mama we n'ibindi ari indahiro ibyo ngibyo mu mategeko y'ubuyisilamu bifatwa nka shirke bifatwa nk'ibangikanyamana ariko rikaba ari ibangikanyamana ritoya ritari ibangikanyamana rikuru umuntu mu buyisilamu ariko umuntu apfuye atari iryo bangikanyamana nubwo ryaba ari rito ryagutwara mu muriro wajyaho kandi ugahanwa kandi umuriro ntabwo ari ikintu cyoroshye cyane warirari ku muyisilamu ntabwo wemerewe kugira ikindi kintu icyo ari cyo cyose arahiraho allah waintumwa yimana s uri hadi aratubwira ati man kana halifan falyahlif billah uzashaka kurahira ajye arahira kuri allah subhanahu wataala au liyasmut cyangwa ceceke nutabasha kurahira kuri allah uzaje uceceka ntabwo wemereye kurahira uretse kurahira ku izina rya allah ukavuga uti wallahi cyangwa se billahi cyangwa se tallahi

isura ifite aya zigera kuri zingahe ifite aya zigera kuri cumi n'imwe ifite aya zigera kuri cumi n'imwe iyo tuvuze aya tuba tuvuga umurongo iyi sura ifite imirongo cumi n'umwe niyo igize iyi sura ariyo sura tuduha marihale tutanzirira iyi sura yamanukiye hehe kubera ko iyo turi kwiga ku wa buri sura yose iba ifite aho yamanukiye isura za koran zamanukiye imaka izindi zimanukira imadina hakaboneka nimwe mu mirongo iri muri Korani yamanukiye hagati y'urugendo rurima kakugera hehe kugera imadira sura tubuha iyi sura yamanukiye hehe baratubwira ati makiya iyi sura yamanukiye imaka iyi sura yamanukiye imaka adadu ayati ha iyi sura yamanukiye na nimwe iyi sura yamanukiye imaka ndetse ifite a yazigera kuri cumi nimwe tarutibuha finuzure mu bijyanye no kumanuka kw'amasura yagiye amanuka muri koranese iyi sura yaba yaramanutse ari iya kangahe muri koran nabwo mu kumanuka yamanutse ari isura ya cumi na rimwe kubera ko amasura yose ari muri koran uko ari ijana na cumi n'ane afite uburyo yagiye aza hari yagiye iza bwa mbere hari yaje bwa kabiri hari yaje bwa gatatu hari yaje bwa kane gutyo gukomeza so iyi sura imanuka yamanutse muri koran ari isura ya cumi na rimwe tarutibu hafi mu masuhafu iyo tugiye kureba rero muri masuhafu tugiye kureba mu gitabo cya koran ese iyi sura ni iya kangahe noneho ni iya mirongo icyenda na gatatu ni iya mirongo icyenda na gatatu iyo tugiye kureba uburyo zipanze isura muri koran iyo ni iya mirongo icyenda na gatatu mawuduha hatu sura ese iyi sura yaba ikubiyemo yahema masomo isomo rya mbere mbere na mbere iyi sura guhera kuri aya ya mbere wa duhwa wa leyili idasajya mawa da akarabuka wa makara وَلَا الْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى آي آية شانو زيبانزا يجيش كبير آيا آية بيان لبعض حال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومكانته إذا آية شانو زيبانزا مريض الضحى نآية زي صبان رأوم محمد صلى الله عليه وسلم زي كانت كي hanyumaguha kui a hanyuma guhera kuri aya ya ya 11 muri sura uha min dalali riayat lilahiya il wa bayani haqiha ho ne hakubiyemo ubutumwa bwa allah subhanahu ta'ala n'ibyo allah adukeneyeho ko tugomba kubahiriza kugira ngo tumuhereze subhanahu wa ta'ala يا هاي هم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم سورة أريس سورة الضحى إمامنا مكرني رعاية الله لنبيه صلى الله عليه وسلم في حياته ومنته عليه بوحيه تذكيرا بشكر نعمه إمام الله, الله سبحانه وتعالى هاي هم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم سورة نكوير أجدشير الله سبحانه وتعالى هاي هم نكويته نكوي بها في no kuyireberera no kugira ngo ahumuriza intumwa y'imana muhamadin wm kubera ibintu bikomeye agiye nabyo mu buzima bwayo bwa buri munsi ndetse n'inema allah subhanahu ta'ala allah ngo hereze intumwa y'imana wa sallam yisura ni ngabire allah yarahaye mtume mtume ni kado ni gift impano ni allah subhanahu wa ta'ala yarahaye intumwa y'imana kugira ngo azajye ahora ashimira allah wa ta'ala

aramubwira ati ma waddaka rabbuka ntabwo nyagasani wawe yagutereranye wa ala nta n'ubwo yakwanze ntanubwo yakwanze allah akomeza avuga ati wala lahiratu khairu laka min alula ati kandi mperuka niyo nziza kuri wowe muhammad kuruta buno buzima bw'isi uhuramo n'ibigeragezo bitandukanye allah subhanahu wa taala wataala arangiiamuge ati wala lahirat hayru laka min alula الله سبحانه وتعالى كما زفقتي ولا سوف يعطيك ربك فترضى كان لمحمد صلى الله عليه وسلم نجسني ووي الله أزاقها أقوم زاقه كجزويشيني ولا سوف يعطيك ربك فترضى نجسني ووي الله سبحانه وتعالى زاقوم زاقه أقوه أقوه كجزوني زيروي الله سبحانه وتعالى رنجرم فأما اليتيم فلا تقهر

akwitaho arakurerura kuri ubu mugabo wa jeda kabo fahada nyagasani wawe ntiyagusanze warayobye arangije arakuyobora ntiyagusanze ntacyo uzi muri korani nta wahimutumye yari afite nimwe nta wihishurirwa nta sura nimwe arangije amuhereza korani amuhereza urumuri amuhereza ubumenyi wa wajyeda kabo dani wawe yagusanze ntacyo uzi na kimwe muri korani aguha ubumenyi Agu aguhubumenye nkuko mu yindi aya Allah avuga sanu quri uka fala tansa tuzakwigisha tugusomesha iyi Qur'an ku buryo udateze kuzagira gute kuzayibagirwa Allah aramubwira ati alam yajidka yatiman faawa wa ka dallan fahada wa wajadaka a'ilan faaghna Allah aramubwira ati nyagasani wawe yagusanze a'ilan ay faqiran Allah yagusanzura umukene

kandi igihe cyose uzajya uba muri ba bandi bashimira inema z'imana ndetse kandi ba bandi intema allah abahaye zibagaragaraho niba allah aguhaye ibyiza bikugaragareho iyo ni ncamake y'ibisobanuro by'iyi sura ariyo sura tuduha abenshi dukunda gusoma mu nsora zacu za buri munsi iyi sura hari agaradu zayo twari dukwiye kumenya nk'uko shekha zivuga muri kino gitabo turi kwigira muri icyo gitabo maharim asuwar maalim asuwar” تم من ويفائز ابن سياف السريح. أرتفقت تناولت الصورة شخصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي صورة يتوه الصني تقي محمد صلى الله عليه وسلم. وذكرته بما كان عليه في الصغر. أي صورة الله سبحانه وتعالى إيمانه هو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم. كدي لغو من اليتم bwo kuba yarakuze ari impfubyi intumwa sallallahu alayhi wasallam yakuze ya ari yabuze se umubyara kiri munda ya nyina intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ubwo yari munda ya nibwo se yapfuye bisobanuye ngo yavutse ntase afite Abdullah papa we intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yapfuye mtume sallallahu alayhi wasallam akiri munda ya nyina nywayimana sallallahu alayhi wa sallam imaze kugera no ku isi yamaze imyaka itandatu yonyine gusa nyina nawe aramwisubiza aramutwara ni ukuvuga ngo mu gihe cyo kugira imyaka itandatu yari yaramaze gutakaza ababyeyi be bombi uko ari babiri yaba ari abdullila isa umubyara ndetse na nyina ariwe amina binti wahabwe amina mwene wahabwe iyi sura ariyo sura tuduha allah yayimanuye kugira ngo yibutse nywayimana sallallahu alayhi wa sallam ubu buzima yakuriyemo ari imfubyi walfaqar nubuzima akuriya maru mgana uchenye mgana uchenye walfaqa wadayaa ya rubgawo buzima abantu na bada shaka kuba ba mngitaho taho wa mmenye uretse sewa wa abu talib aliku wa sangaga ameze ngaho arukwe yigunze sallallahu alayhi wa sallam faawahu rabbuhu ana Allah subhanahu wa ta'ala na mchumbi amu hawa kuba Allah mnitahu aramurera arakura waahatahu biinayatihi wa, bi wa raah allah subhanahu wa ta'ala amuhereza eh, ibituma tigunga ibituma tiyumva nk'umwana w'ifubyi allah aramurera mu bumugabo wabasharathu bilta aljazil fi lahira iyi sura allah yimanura kugira ngo ihereze intumwa y'imana muhammad s wsm amakuru meza yuko imperko ari izaba ari nziza kuruta iyisi ni nkaho iyi sura yamanutse kugirango yereke intumwa y'imana muhammad

ashafaatu as luzma no muri ibyo bitangaza bihambaye allah subhanahu wataala yabikiye intumwa yi muhammadin alaihi wasallam harimo ashafaatu as luzma cyangwa se kuba ari we wenyine rukumbi uzakorera ubuvugizi abantu ku munsi w'imperuka kugira ngo bakizwe izuba rizaba ryamanuwe ku mitwe y'abantu riri kubatwika mtume muhamadin alaihi ni niwe uzagenda kubama imbere ya allah akubama kugeza ubwo allah zamubwira ati ya muhammad yewe muhammad uh, is, uh, irfa rasak ra zamura umutwe wawe waqul tusma uvuge ibyo uvuga byose turi tayari kukumva wasal wasaltuta usabe ibyo ushaka byose turi tayari kugusubiza washfa tushafa ukore ubuvugizi ukorera ubuvugizi uma yawe ukorera ubuvugizi n'abantu muri rusange turi tayari kugusubiza ibyo uri busabe byose

hanyuma Allah subhanahu wa ta'ala nyuma yibi bintu bitatu yi Mwenyezi Mungu atanga inama zindi zihuye nabyo Allah akamubwira ati fa amma al fala taqhar imfubyi ntukayihutaze wa amma as-sa'ila fala tanar uje agusaba ntukamubwire nabi ntukamutuntumere wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ujuhura uba muri babandi bashimira inema za nyagasanyi wabo abahundagazaho kandi

صورة الصورة سوره الليل اي هوريهينا سوره الضحى. مناسبه الصورة لما قبلها. لكاتوريب ايشوزابا زي هوريهو. عندها شيخ ارافوغا موجي تاباجلتي لما كانت سوره الضحى نازله في شانه صلى الله عليه وسلم افتتحت بالضحى الذي هو نور. يو تجريش سوره الضحى. ني صورة الله سبحانه وتعالى من مانوري ايمان محمد صلى الله عليه وسلم. يو جي الله اتاني الضحى. waboha ndahiye ku gasusuruko agasusuruko ni cya gihe haba hatangiye gusa neza bukeye saa mbiri saa tatu kiriya gihe ni urumuri ni nkaho abasobanurira inyuma y'uko yamanuye isura turi reyiri reyiri bisobanura ijoro nyuma yo kumanura isura yitwa ijoro allah yakurikije isura itangira ivuga urumuri ni nkaho isomo rikomeye dukuramo allah tubwira nyuma y'ibihe bikomeye ucamo mu buzima ubayemo hano ku isi allah subhana wataala ta'ala inkuru nziza ngo nyuma y'ibihe bikomeye hazaza urumuri hazaza ubuzima bwiza hazaza koroherezwa hazaza kubaho neza nyuma y'ibikomeye uzahura n'ibyiza ni nayo mpamvu inyuma yo kumanuka kwa surat lail isura itangiye ivuga ku ujoro hahise hakurikiraho surat duha ivuga gasusuruko n'urumuri isobae ngo nyuma y'ibibazo nyuma yibkomeye hari ibyiza niyo mpamvu muri iyi sura tuduha iyo uyisomye allatangira avuga ku buryo intumwa y'imana yakuze ari imfubyi yakuze nta kintu na kimwe asobanukiwe yakuze ari umukene Allah allarangije akurikizaho ati allasobhanahu batararangije guhereza ubukire Allah allaragucumbikira allakwitaho ubu mugabo ngo nyuma y'ibibazo ni isomo kuri twese ngo haza ibyiza wa na makana na soratu reyili soratu abibaka ndetse suratu reyili ariyo wa reyili idayihisha ني الله <سؤال> سبحانه وتعالى يقول أي أبو بكر الصديق رضي الله <سؤال> عنه. أوجب دي زبيه، أفقوا يكون الله أمي شيميه. صورة الليل الله سبحانه وتعالى أفقه وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى أما من تفسير بفقواك الأدقى أبو بكر رضي الله عنه. صلى الله عليه وسلم مري أمة. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى إذا آية إيوزي ليبجي ني آية زامن كل أبو بكر الصديق رضي الله عنه نما يقول سورة الليل الله سبحانه وتعالى يفزم أبو بكر يقول كي سورة الضحى كجرنغنونه الله يمنري أري إيه السوري فوق كون هو إيمان محمد صلى الله عليه وسلم ما عدا قصة البخيل نوبغو مري سورة الليل أريو والليل إذا يغشى هرموا إمهوري البخيل ومهو ومغوغو نكاجك متجرج. وكانت سورة الضحى سورة محمد صلى الله عليه وسلم عقب, عقب بها ولم يجعل بينهما واسطة لذلك كان الله سبحانه وتعالى هيج زي ملكوها سورة الليل أريو والليل إذا يغشى

رضي الله عنه مناسبة أول السورة بآخرها إسا إي سورة آية زايو زامبري زبانزا له هنا آية زايو يوما هنغا شيخ افتتحت السورة ببيان نعمة الله على نبيه صلى الله عليه وسلم وأنه لم يتركه ولم يقله إي سورة أليه سورة الضحى إيو والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى

nkuko biri muri ayi ivuga iti ma wadaka rabbuka yagasani wawe ntabwo yigeza gutererana na rimwe wama qala ntabwo yakwanze bisobanuye ngo intangiriro y'isura niyo message irimo wa khutimat bi amrihi bitahadduth bi ni'mati llahi wa ifsha'iha isura ni sura tubuha allah subhanahu wa ta'ala yanaisoje abwira intumwa y'imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noneho kuvuga no kwereka abantu inema imana yamuhaye no kuzamugaragaraho nibyiza imana yamukoreye iri rero ni imisomo natwe kuri twese abasigaye ko sura tuduha ni isuri twigisha ngo nyuma yuko uri mfubyi allah ntateze kuzagutererana mwawada akarabuka wamakara allah ntateze kugutererana hano ubwo ateze kukwanga ntigeze anabikora nubwo isi yose yatera ntikakujugunya allah ntateze kukujugunya waaramu aya ni amagambo mutumisorere y'abasiramu Yabgiya Abdullahi bun Abbas yaran buge ta iwacadam a ummata me nyango niyo aban hose ba kuyi teranya calean yanfacuka bishayin kujirango bai jira iccizaba kukurira lan illa bishayi in qadkataba Allahu nek na hanacin bateze kukurira wulaten wande cacinde Allah subhanahu wa taala ya kwandiciye wa ini jitamaku kabarin wuguba kowanne jira ala an yduruka bshaiin kugira ngo bagire kibi ninabi bakugezaho lam yduruka ila bishayi qad katabahu llah alayka nta kibi bateze kukugezaho uretse nubundi cyakindi alah subhana waaaa yakwandikiye mu yindi hadith mutume kavuga ati waam anna ma akhta'aka lam yakul yusibak umenye ngo icyo utabonye icyo utabonye ikitakugezeho n'ubundi allah yanditse ya ko kitagomba kukugeraho wa wapulayinze visa yo kujya muri amerika warayibuze wa wapulyinze green card barayikwimye imyaka yose walam wa anna ma akhta'aka lam yakul yakun liusibaka unasobanukirwe yuko icyo imana yagennye ko kitagomba kukugeraho utakibona niyo wakora iki wallahi ntigitaze kukugeraho ceretse igihe imana yandikiye ko

ibibazo byose ufite ni wowe wagombaga kubigira nta wundi ugomba kubikugirira ni wowe ugomba kubitunga ibibazo ufite nonaha nta wundi ugomba kubyikorera ni wowe iyo niyo tawuhiyidura imii watawuhiyidura amara igomba kuturanga bityo rero soratuduha ni inyigisho ikomeye cyane ku bayisilamu twese uretse n'intuma y'imana muhammad nsoni zaho ari ihiwasanira mu mayiza yatusura iyi sura hari ibyo yihariye ويقرأ كلها بها وهذه من الصور الثلاث التي أوصى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم معاذا رضي الله عنه بأن يقرأ بها في صلاة العشاء أي الصورة أري صورة الضحى ومن صورة العشاء ومن محمد صلى الله عليه وسلم يجري نام معاذ بن جبل ومن من جبله يقصر صلاة العشاء ومن مانهى نام معاذ بن جبل

زي ما نقول جوز عام. اي سورة الضحى نيو ازي تانجرا. سورة الشرح. ألم نشرح لك صدرك. تجاكم يرزكوي سورة التين والتين والزيتون. تجاكم يرزكوي سورة العلق. اقرأ باسم ربك الذي علق. تجاكم يرزكوي سورة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. تجاكم يرزكوي سورة البينا. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. وكوم يرزكوي سورة الناس. إذا صورة نزيد قصار المفصل قصار المفصل زي تانجر كوان إيه صورة الضحى كوا ري زي تانجر معيار صورة صورة الضحى لم يرد فيها لفظ الجلالة الله عز وجل مري صورة الضحى تريكيغا صورة الله يجزي

mu bandi bose bise ko ari imana mu bantu firaun de kerediyantuzi na murud n'abandi batandukanye bagiye ku isi biyitaho ko ari imana nta n'umwe wigeze wita Allah bitaga andi mazina ari ku izina Allah nawe aritunyutse tunyutse nitandika firaun ubwo yiyitaga imana yaravuze ngo ana arabukumu andi imana yanyu y’ikirenga ariko ntabwo yigeze avuga ati ana ra kubera yuko izina Allah ariwa umunyazinzwe yarihaye icyubahiro ku buryo ntawe ushobora gusubuta ukuritinyuka سورة الضحى ني سورة القرآن <applause> تونيك مزينة الله إذ جنب جبه لمميه هاركو إي سورة إذا كان أنها نزلت بعد انقطاع للوحي إي سورة الله سبحانه وتعالى ييمان نريد هم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يما يجيه تريتريتان نابو تنغو منوك بوفيكو مانا

معاني الغريب. اي سوره اي كان مجامبو إيه تقاسوان إيه سجا والليل اذا سجا إجابة إيه سجى سجا مري سوره, سورة غطى الكون بظلامه. نبي متير ونطوغو غطى الكون بظلامه. كايجورو لجينا

Allah wa taala yaguhaye icumbi aho kuba nyuma y'uko wari imfubyi ni allah we uburyo agucumbikira n'uburyo agukuza akwitaho buri munsi hanyuma mu yandi magambo ari muri iyi sora ariyo sora tuduha turi kwiga ni ijambo rivuga riti a ilan ijamba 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 ijamba

ومن حاله كذلك لا يتركه ربه ففيه إرشاد للمؤمنين إلى ما هو ملاك القرب العبد إلى الرب عز وجل وتوبيخ المشركين بما هم فيه من التزام أمر الدنيا والإعراض عن الآخرة الآلوسي رحمه الله أرفق تيزينو آية إبيري ما ودعك ربك وما قلى ولا وللآخرة خير لك من الأولى ni aya zishaka kwibutsa umuntu wese w'umwemerera amana yuko yari akwiye guha agaciro cyane imperuka kuruta agaciro ahereza isi ni aya zikwibutsa ngo isi nubwo wayikunda gute ntabwo warukwiye kuyihereza umwanya kuruta uko wakunda gukorera jana ndetse izi aya zigaduha isomo rikomeye ko ni aya zinyega b'abangikanyamana babaho mu buzima bw'isi bo batekereza ko nyuma y'ubuzima bw'isi nta bundi buzima bateze kuzabamo izi aya ziratwereka yuko tugiye guheza gaciro akhira kuruta dunya zikananiye babandi abandi biberaho bameze nkaho isi ari ryo herezo ryabo kubera ku isi nubwo umuntu yemara ha iminsi ngahe umunsi uragera ukagenda Allah subhanahu wa ta'ala ravugati kullu nafsin dha'iqatu maut buri kitwa yuko ari nafsi buri gifite ubuzima kigomba kuzakusogongera ku rupfu kigomba kuzapfa shita am abaita ubyemera ubyangu umunsi uzagera sivuge duti inna arerahi wa inna irayiharaje honi yaba ari kuri nge bizavugwa no kuri wowe ukurikiye rino somo bizavugwa uzasigaraho n’umwe umuremyi naho ukitwaye yuko ari ikiremwa cyose kizapfa areraharika iyi aya ni aya yongera kudukangura twese ngo dukorere ahera kuruta uburyo dukorera isi ndetse ikaba ari aya inyega ikerenza babandi baba bangikanyayimana batemera Allah subhanahu wa taala bo umutima wabo y'uko baba bawushyize ku isi gusa

Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hai nuna imana Muhammadin sallallahu Alaihi wasallam, sallam ubukire burin mu buryo bugera kuri A azon ghina alqalb ubukire ukomeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hai nuna imana Muhammadin sallallahu a'araihi wasallam na wacire burin mutima. Cani ubwo na subhanahu wa ta'ala ya hai umutima wenu wa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gukunda gake ya isi no kumwerekana ngo umuntu uzagira ugende ntabwo rukwiye kurarikira cyane isi cyane kurenza wa ghina almal hina ulhima khadija musharakatuhu fi tijaratiha ubukire kabiri Allah subhanahu wa ta'ala ya hai nuhayman, no Allah ya, wa imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam no kuba Allah yaramuhitiye mu mugore we wa mbere ari we Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha wa mugore uzwi ko ari umukire cyane allah yamuhisemo amugira umugore we yimana kugira ngo amutere inkunga w'ubwe ku giti cye ndetse no ku butunzi yari afite wasatuhu bimariha wanasiha yamuteye inkunga yifashishije umutungo we ndetse nawe ubwe ubururu ni ubukire bwa kabiri mwana mutumisomo waseramu allah yamwitayeho gutamuha ubukire mu bice bigera kuri bibiri igice cya mbere cy'ubukire yamuhaye ni ubukire bwo kumuha ubukire bw'umutima no uko utarari cyane ubukire bwa kabiri Allah yahaye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam no kumuhitiramo mugore mwiza Khadija ndetse bari umugore mukire cyane kugira ngo da'wa ibashe kugera hiva na higera kobera yuko kugira ngo da'wa yama marigera higera bisaba yuko igomba gushyigikirwa none n'ubushobozi bw'umutungo kadhalik muri sura hayima ayivuga iti wa amma sa'ila fala tanhar wa wundu zaza gusaba ntukamubwire nabi ntukamukankamire ntukamutontomere iyi aya hari icyo umwe mu bamenyi atubwira ariwe alizu bnu al abdisalam rahimahullah aravuga ati asail wa muntu uza agusaba munkasirun bilfakri wa zuli sual uriya muntu uza agusaba aba ari umuntu uciye bugufi cyangwa se usuzuguritse kubea icyambere nuko ni umukene imbere yawe yaje kugusaba no kuba ubwabyo ari gusabiriza cyangwa se ari kugusaba ni igikorwa gituma asuzugurika imbere yawe ni ukuvuga ngo aza yikoreye ibintu bibiri icya mbere ni umukene icya kabiri arasuzuguritse kubera yuko aje kugusaba turi kumwe hanyuma araizubu na abisaramu agakomeza avuga ati fa iza bamanta iradarikasu ararade iyo umwongereyeho icya gatatu cyo kubanura nawe ugiye kumubwira nabi no kumukanga no kumuserereza umubwira amagambo akomeretsa icyo gihe bigenda gute to kasaraho cyangwa se ta kasaraho icyo gihe uba umwongere gucikamo umugongo kabiri cyagiye yakuze iyo agusaba yari afite ibibazo bibiri ikibazo cya mbere ni ubukene butuma ari kugusaba ikibazo cya kabiri ni ukuba suzuguritse imbere yawe kubera yuko gusabiriza ntabwo ari umuco twavuga ko kwiyubaha ahubwo ni ukuba yemeye kwisuzuguza imbere yawe ko nta bundi buryo afite uramenye ntuzamwongerere icya gatatu cyo kugira gute cyo kumubwira amagambo akomeretsa

بلي نبغى أن كوجو شيميرا إنما زمانه، ولذا استحب بعض السلف التحدث بما عمله من الخير إذا لم يرد به الرياء والافتخار وعلم الاقتداء به. الالوسي رحمه الله نركو توجيرا. عرطوجي دتي أبرز مواقف إنجيلية مبنية ببعض العزائي كون دوسانغوي بلا كوندث نبي كوبا بوكوريرا. كورا. igihe icyo ugamije atari ukugira ngo wiyerekane no kugira ngo wiyemere imbere y'abantu no kugira ngo ugire ubwibone ahubwo igihe icyo ugamije ari ukugira ngo abantu bakwigane nabo barangwe nabya bikorwa byiza ukora bya buri munsi iyo rero niyo sora tuboha twari twavuze ngo turaza gusobanura allasobhanahuatahari aravuga ati waboha ndarahira ku gihe cy'agasusuruko wa leili idasaja ndahiye ndetse no ku ijoro ijoro igihe rimaze kwijima cyane allah gakomeza avuga ati ma waddak rabuka wmaala wa wowe muhammad ntabwo allah wawe ntabwo imana yawe yigize gutererana na rimwe nta nubwo yigeze ang, ikwanga wala l ahirat hairun lka min alula ndetse kandi we muhammad imperuka niyo nziza kuri wowe cyane kuruta kurut ii si alaubwa eh, alamyidka ytima a w ese wawe allah ntiyagusanzura umwana w'imfubyi akagukuza kagucumbikira akagukuza ukaba umugabo wa wa jada ka wa wa rrfahad ese nyagasanwawe ntiyagusanze ntacyuzi muri koran akakwigisha akakuyobora wa wa jada ka wa iran ese nyagasanwawe ntiyagusanze uri umukene fahona akagukiza akagukungahaza hanyuma ava agasoza atanga inama avuga ati fahamaliya tima nawe rero nuhura n'imfubyi nkuko ari twe twakwita yuko umugabo nawe nuhura n'imfubyi

ube ni mu bashima bavuga ibyiza Allah abasobanura wa taala abakorera iyi rero ni sura yamanukira imyaka igizwe na aya cumi n'imwe ikaba yaranamanutse muri korani ariya cumi na rimwe naho mu bijyanye n'uburyo isura zipanze ikaba ariya mirongo icyenda na gatatu nk'uko tubigaragaza ikaba ari n'isura muri korani itagaragaramo izina Allah mu gihe bigoye cyane gupfa kubona isura itarimo izina Allah na forujarana نريد تواجده بفجاهه كوبا أي صورة إيمان محمد صلى الله عليه وسلم إلى مصورة شت يجري نام معذب جبل كزاج أزيس يوم الصلاة العشاء كذلك أي صورة إقبال أي صورة القرآن الله سبحانه وتعالى أدوت يك إنما زنسك تجرجره من حديث إنه إيمان صلى الله عليه وسلم رفعته إن الله يحب مبكري الله سبحانه وتعالى كونا iza an'ama ala abdihi ni'matan hi nicmatan i je coci inema an yara athara nicmata hu kukubonaho za kubuna huzane ma Allah ya guha ye na zangabire. rero, raka dusu a rizaha, lana dushoboza, tuza kurkiza su ariyo alam na Laka sadrak na yau tuyar kino duk wani ma'alim asuwar, ijitabo cimma menye? Fayis. Ibinis ya yi yaf asarix. Sabida duha. أبو وزي توازن تفسير توكوكا نيرا كما قال الله سبحانه وتعالى وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا ونور صدورنا ونور صدورنا ونور صدورنا، اللهم اجعلنا من اهل القرآن، اللهم اجعلنا من اهل القرآن الذين يتلونه آناء الليل وآناء النهار، اللهم اجعل القرآن، اللهم اجعل القرآن حجة لنا، اللهم اجعل القرآن, القرآن حجة لنا ولا تجعله حجة علينا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله حجة علينا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله حجة علينا. أه سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته